ariko mwana ngo umuntu umbwira gutyo umuntu atarajyana muri sinasix wenda ngo umuntu ubivuge wenda na pesa zote ngira nte una pesa zote urugendo tv nukurya ndabemera ibihe byiza uri hose ubasha gukurikira ibiganiro byacu umunsi ku munsi ndagusohoje cyane ndagushimiye turi urugendo TV ni Samu Gakire Jerry nawe arahabaye kuri kamera z'urugendo TV dukomeza urugendo rwacu uyu munsi duhisemo gukora urugendo rwacu he Gaso G mwana muto cyane w'icyamamare muramuzi muramumenyere cyane uyu munsi tugiye kumusura muri studio turi buryo babemeze yari gukora indirimbo aha turi niho tugiye kuri studio Gasogi ari gukora afite indirimbo nyinshi cyane byibuka ko twamaze kubabwira ko yamaze kubona management nshya tugiye kureba uburyo biba bimeze muri studio turebe swaga abafite ari kuri codinga turebe bigenda bite murabizi ko dukunda impano kandi tukanaziherekeza muri studio kugira ngo tubere ku buryo biba bimeze cyane uyu munsi niho tugiye nuze kujya kure uraza kumenya byinshi cyane urugendo TV keep watching. Noneho ukanayitura ababyeyi bose barere u Rwanda bihe byiza nshuti bakunzi b'urugendo TV nk'uko narimaze kubibabwira babwira urugendo rwacu uyu munsi ahantu rwerekeje handi nyine ni muri studio toba tugiye kubereka kugira ngo turebe uburyo ibintu biba bigomba gukorwa Gasogi muramubona ari kumwe na producer ikomeye cyane umwe mu producer beza hano mu Rwanda dufite bamwita Fest Boy uraza kumumenya cyane noza gusubiza amasi inyuma urumva hit nyinshi yagiye akora indirimbo z'abastari abantu benshi cyane yajya akora indirimbo nka ba Riderman n'abandi bantu bagiye basora indirimbo zizagiye zikundwa cyane Gasogi mambo vipi sawa meze neza abantu fata hano ariko nzayiko muri 2010 nako muri 2020 nakangahe na kabiri nzeki den njanje zaba wararimaye semana ahantu hose ufite amagambo menshi kwega nkunda yanjye mana ukunda amafaranga none se ndi gafaranga kizi producer uko gukorera mwita nde Fest Boy yego indirimbo ariko zaba ari umuzigo bimwe bitavugwa ariko ni indirimbo kangahe ugiye gukora Gasogi indirimbo ya gatandatu ya gatandatu ariko iyi ifite itandukano n'izindi zabanje kubera yuko indirimbo ishimira nyine fast ready n'umwe mu byamamare byabashije kugira amahirwe yo kumwegera no kumubona ukanaririmba wahise umutura akaririmba katavugwa amwe muragenda mu byumba uvuga ibijyanye n'ibikisa You were here. Erega gapfundikiye gatera amatsiko. Musaza ati nta kintu nababwira. Fest Boy bimeze bite? Papa wanjye. Meze neza. Meze fresh. Yeah. Ko wari warabuze reka mbanze nkwegere nawe kubaza ibintu byinshi cyane. Yap, narabuze ariko ubu ndahari. Abantu bagiye bagukundaga abantu bakundaga products zawe bari baravuze ati twabuze umuntu. Uruhugiye mu biki? Bo nari mpugiye mu bintu byinshi. Umwaka warushize ndi arashize imyaka igeze muri 4 hafi 5 ndi za gisenyi.
niho urebye imirimo yanjye yariri mu rwego rwo gufasha abahanzi birubavu atari nibirubavu gusa urumva nakoreraga nabo mu Ruhengeri mu muri Kongo biba ngombwa ko noneho kubera un producer turi gukorana yitwa Young P hari izindi nshingano na twa dufite nge nawe zo gukorera abahanzi bo hanze ya ababizi neza babonye indirimbo ya David yasohotse twakoze wow hari indirimbo ya David mwakozeho yego indirimbo ya David na numuhanzi witwa Elman nziza cyane nibahe bahantu hanze bakomeye bo mu Rwanda mwakoranyeho mu gihe cyashize uri gukorera mu mujyi wa Kigali wumva mbega nyine uje utekereza kuri ako kazi ukavuga ati kabisa mbona abahanzi benshi n'abahanzi benshi cyane cyane ko nari ndi muri lebo y'ibisomizi guhera 2012 kugeza hafi 2016 2015 I think ya nandi mene bo ibisomizi abo twakoranye ni benshi cyane cyane ko hari album ya Riderman itwa igicaniro hari indirimbo nyinshi benshi barazizi zahoro urusaku rw'amasasu biza no kuza n'ubundi nyuma na lebo nyivuyemo amakontra yarangiye turakomeza turakorana abandi ni benshi Pifla Riderman Pasi ya ni benshi Ibinshi nigeze no kubona mu bintu by'ubuhanzi wanaririmbyeho yego ni nacyo kintu ndi kumva muri no minsi have gasoji have nicyo kintu muri no minsi ndimo ndashaka kongera kuzamo na hari impande ebyiri muri ngiye zindimo naje nagarutse Kigali yego ariko hari impande ebyiri ndimo hari uruhande rwa production hari n'uruhande rwo kuba umuhanzi ari nacyo kintu ubwo abakurikiye urugendo TV bambwire bahitemo kimwe ari cyo nkora production yo ndakubwiye ngo nanjye ntago uri mu bantu rwose nkunda production zabo ubuhanzi nabwo ni bwiza kuko nigeze numva indirimbo zawe ebyiri indirimbo ebyiri waririmbyemo byose ariko banabikora nta kibazo ya byose nabifatanya cyane cyane ko ndi kumwe na Reggie Banks Entertainment hari amasezerano tugomba kugirana niba hari uruhande rumwe agomba kumfashamo mu mpande byinshi mfite za production indi ya music ya gasoji rero harimo hano niwe ugiye kujya mukorana bo gasoji twatangiranye n'umundi nkiri igisenyi twatangiye nkiri igisenyi urumva namukoreye projet ebyiri hano iyi ni ya gatatu n'umwe turakora arimo arashimira na first lady nabwo ya ni projet nziza ndabiza abanyarwanda bazayikunda irimo hafi kurangira ibyo naringiyemo ubu ngubu ni mastering nari ngiye kuyisoza kugira ngo na manager wiwe yitware hari abantu benshi rero burubyiruko bakurikira urugendo TV hari n'abana benshi bafite impano badukurikiye nziko channel yacu ni channel igira uruhare mu kuzamura impano nyinshi cyane ari abana bayinda bashaka kuza kureka akavuga ati first boy turamubonye ari gukora hese gute umuntu yamubona ate ese buriya ntago byihagazeho bitewe n'izina bo nabikubwiye ntago ndi gukora njyenyine sorry ntago ndi gukora njyenyine ndi gukora na Young P ni crew twise Legal Eyes kuva igisenyi urumva abantu bamaranye imyaka itanu abaziranye nza i Kigali abari babizi nakoreraga igikondo hano muri God Empire ariko amasezerano yanjye yararangiye nabo bivuze ngo rero ndi ahangaha n'ubundi muri God Empire Studio yitwa Dream Life ifite na lebo igomba kuzamuka muri ino minsi ntabwo turayipanga neza ariko ni ibintu bigomba kuba bivuze ngo rero kuva tutaranapanga lebo neza ntago studio turayishyira ahagaragara turi gukorana n'abantu bacu n'ubundi nk'uko twakoranaga gasoji twarakoranye kuva igisenyi
ya nandi ma projet arimo hano nka Riderman ndumva papa cyangwa nawe hano arimo projet yiwe avuye nanga ndumva mwonye ya nama projet tugifite mahanga y'abantu twa kuko nibo byibuka neza papa cyangwa indirimbo ya mbere yiwe nitwe twayisoye yitwa ngaho ya ubwo rero turi gukorana n'abandi tumenyeranye ntago tu rafata urundi ruhande tuvuge ti studio today launchings ya abakunda abakunda ko umushaka gukorana by'umwihariko babahanzi ubwo no kuvuga ngo nubundi iki gihe kizagera cyuko ngo mufungura ku mugaragaro ku buryo nabandi bashaka kuza bo mu gihe tutarafungura neza byo birumvikana ko ntago twahagarika akazi cyane ko nubundi aya ma projet ntago yagiyemo gutya gusa twaza yep ibi yana duhamagara kuri nimero ya telefone ntaribe twatwanavugana ugutwaza kuyibaha turi gusoza ikiganiro gasoje bimeze bite kuri gusinzira cyane ntsinda sinzira nawe kuko yari abantu rwaye musinzira ikiganiro nyine urumva sine ngwaye musinzira ubundi kintu gisinzira kumanywa ni nkoko nkoko yarwaye musinziro isinzira kumanywa ariko igihe taba ya urwaye waraye cyangwa basinza amata gasubira urumva amata asasindisha araho wigeze ubyumva producer ati yakubonye uri kunywa amata ashaka ariyo wasinze na amata se aho sine nana sinda navuka ngo numva ukuntu bime gusa ikintu gihora kimbona kurwaragurika urwaragurika kubera kutajya ukora siporo Abo urinze nkana gutyo zikora. Gana nese sha. Sha urabyushye. Gana nga wa mujama. Ndele kukurisha ibiganiro munini. Ndamwibagiwe. Tujya nindera. Usa ninjira manager wa mukuru ni umubyibushye ni. Sha rebi wako ariko nyine. Bitavuga na warari fite. So mundi muzarwana ndebe urugero. Zafatanemo Kasaji kubera icyo wahisemo kwandika indirimbo shimira mudamu wa prezida wa Repubulika kubera yuko nyine nabonye nagejeyo neyanyeretse urukundo nye nanjye ndavuga ngo reka muhime reka mukorere indirimbo nanjye nyine nanjye mwishyure kandi iyo ndirimbo izagishimisha n'abandi babyeyi nyine bisa na nayiture ababyeyi bose b'u Rwanda barurerera yego kasoji handi se ubuzima bumeze bute wiga mu kigo cyiza umuntu ashaka kubibona akavuga ati gasoji rwose kuva ku ishuri bimeze neza ubu no mu rugo ni fresh fresh and clean mu rugo bimeze bite bimeze neza ko byari bimeze mbere siko bikimeze siko bikimeze ikintu cyose ni ukugenda w'improving ku ishuri rya neza ndetse ubundi urumva ko ubundi wa urumva waba wishyuye amafaranga na kuri ukarya nawe ushingiye kuki ape no mu rugo ariko ubu nta kibazo mu bijyanye n'imirire n'imibereho nta kibazo mama meza ate ameze neza arakuntu mama yavuka gati gasoje yajyaga ku ishuri abantu babona yiga mu kigo cyiza bakaba bazi ko natwe ariko tumeze kandi twashobora kuburara ariko nye ntago nagari akiri ko bimeze ibintu byaciyemo ariko nyine ntibivuze yuko najya ku ishuri ngo nze njye kuba mu Kamenge nyine n'inzu n'iki n'iki yo kubamo nkeneye ahantu ho kuko nose urumva urumva nzajya nanjye njye mu mvumo iyo mu rugo neza ubundi twebwe tugira aho tuba ni mu kavumo neza abantu bafashe mama wawe rero n'ubundi nk'abasa nk'ubwo basanga bamufashe mfite n'umusponsor nyine aranyishyurira ariko nyine bivuga yuko umuntu ajya mu rugo agataha mu mvumo ahantu ahantu bashobora no kukunega ngurira kwaka bakakwambura marafone yawe harya ufite marafone umeze neza ntabwo ujya urangara kubera telefone wapi narangazwa n'iki se ahubwo uri kunyandikira kuri WhatsApp mu gihe cyo kwiga wapi neza ubu turi mu gihe cyo kwiga njya kuba ni mu wa kane ndi mu wa mbere nk'abandi bose wajyanye
ariko nangu umuntu umbwira gutyo umuntu atarajyana muri sina six wenda ngo ubivuge wenda na pesa zote ngira nte una pesa zote mukaza gaturaza kuyibona phone ya manager agiye kuyizana yaje kuyikuzana phone yawe marafone hehe ngiyo bayita marafone X1 no nubwo nta kintu bapesha umuntu abamamarize nta kundi nyine urabamamarije kampfa kubaremera ndirimbo yawe rizasohoka ryari ndimba yanjye iri ni mwiyi minsi uyu munsi nako irarisohotse irarisohotse munyitege mwe abantu cano yawe rero baze kugenda babe bicayeho ubu noneho urumva mora ngiye nubwo mora nchanjinga cano ariko nyine ubu nigiye guhamaho nkuko muzi 250 kuni yabakoreye umuti ubonana n'undi biracyari 250 ariko nyine kwa kuntu mwandika gasoji ubiratandukanye ubu nuko andika ni ga na so ni ga na a kandi spellingira wanora abantu baba batabizi kwaje murabyumva urumva ni ga na a sa na o na g iriho e ebyiri nyine iyo ni ga umuntu aba yita g ariko iriho e ebyiri ukahita ushyiramo space ukandika 250 Idirimbo irabiriyo no audio gusa cyangwa urasohora audio na video? Ni na video. Byose. Eraga njyewe no njyembora mbivuga. Nzajya mbasohora imizigo. Ubu ugiye gutangira kudukomagura. Ahubwo abantu barabura kuzajya bavuga. Ase uyu ni gasoji ninde? Sha. Ugiye kuyamanuka. Fast boy umukundira iki? Akora imizigo bitwika nyine bitwika byatanga bitavugwa aguha bite za danje indirimbo ariko nanjye nubwo nyifitiye amatsiko turi kugana ku musozo first boy bahereye bavuga ngo se agapfundikiye gatera amatsiko agapfundikiye gatera amatsiko first boy yes turi kugana ku musozo indirimbo ya gasogira arangiye hari ubwo nta zindi projet ufite mu hano ubu ya nabikubwiye projet zirimo harimo projet ane sinzi niba abanyarwanda bamuzi ni na no mu Nigeria yitwa Malik Belly yitwa Malik Belly niwe nari ngiye kwita ndangiriza indirimbo yiwe izindi zirimo kuko nabikubwiye nari maze igihe nimo ndakorera abantu bo hanze cyane muri Nigeria ahubwo ni gakeye si ibyo ko ubwo nizo ngizo ariko harimo n'izanjye noneho rereka duha abantu contact yawe kaduha abantu nimero yawe kugira ngo mujye mubasha kuvuga bavugane nawe ubwo gasoji nawe nimba afite nimero za manager we hafi turaza kuziha abantu kugira ngo oya ntago twaha nimero y'abantu za Airtel bati first boy nimero ni izihe first boy nimero ni 078 603 13 37 urakoze cyane reka tugushimire ubwo twizere ko tutagiye kongera kukubura twizere ko abanyarwanda bagiye kongera gukomeza kukubona hafi yabo oya bagiye kumbona ahubwo bagiye kumbona cyane biraza kubatera agashyari babahanze nyine bibikeri n'iki biki umusaza niwe wakomye yangoma bita ngo horo yarayidamana ubwo nibagiye kumubaza nimba barayikoze batanguye agacupa nimero ya irandirimbo umuntu wese yumva uburyo mwayikoza kumva studio hari hahiye cyari hanahiye bwo rero hari hahiye urumva na nago nge nigize nkunda kunywa mayoga cyane nogo warinywa ni kwa kundi mukavuyo nka gutyo ariko nagiye kubeshyura munsi yari hahiye kabisa indirimbo ya gospel ama projet gospel dushobora gukora yego zirani nyinshi kuko ndumva hari na korali
nakoreye igisenyi ni korali yo muri Congo. Ya ni korali yo muri Congo babaye n'abashuti banjye cyane. Korali ntago nese ntago wa recordinze ngo nari nuga kuri recordinga ukorali ntago yo ntago byakorera ubwo n'abarokore bagenzi banjye ubwo nabo ni karibu kwa Festboy dusoza nimero ya manager urayizi mu mutwe ngiyewe se ariko nayibereka kayari ubundi ku kintu kiryohera abantu no kureba nimero umuntu atajya kuzivuga hari n'abanya hari n'aba diaspora nyine baba bashaka no kuzireba n'iki n'iki nimero ya manager singizi ubu muzirebe ni za WhatsApp mwazibona ngaho yibabwire nyine ha 0783 5 6 kabiri ebyiri gatanu ya WhatsApp nayo ni kwa kundi ni kwa kundi ubwo ngubwo ngiye guhamagara abantu bakaba banamwandikira kuri WhatsApp ndagushimiye cyane Gasoji Festival ndagushimiye kuduha umwanya wanyu mukabasha kutuganiriza Imana ikomeze kubashyigikira mu bikorwa byanyu byose muri gukora bwa indirimbo ya Gasoji abantu bagiye kuri channel ye yayiwe bwiye tuzabasha no kufata link tuyipinning kugira ngo biborohere umuntu wese uri kuri iki kiganiro abashe kuyibona urugendo TV keep watching Gasoji 250 abantu bayireba ya ahora bafite Rwanda Rwanda nari Why by you? Urugendo TV nukuri jya ndabemera.